Reka twongere tubahe ikaze ku Ishuri TV, isoko y'ubumenyi bugezweho. Tunabashimira ko mudushyigikira mukanda subscribe, like ndetse na comment. Ni ibintu bidutera imbaraga natwe tukabagezaho videos zigiye zitandukanye kandi z'ubwenge. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe code z'ingenzi ugomba kuba uzi kuri telefone yawe kugira ngo zibe zishobora no kugufasha igihe bikomeye. Izi code ni ingenzi cyane. Izi code ugomba kuba uzizi waba ufite telefone nshyashya cyangwa telefone usanzwe ukoresha. Duhereye kuri code ya mbere yitwa email number. Nkuko nimero zirangamuntu muzi neza ko zidasa, niko na nimero za telefone zitwa email cyangwa international mobile equipment identity number ziba zitandukanye kuri buri telefone. Iyi nimero ni ingenzi cyane, ugomba kuba uyizi ko itandukanye n'indi telefone yawe. Iyi ni nayo wifashisha igihe ushakisha uwaba yibye telefone yawe, cyane ko na polisi ni nayo nimero yifashisha iyo ishaka kumenya uwaba yibye telefone yawe, kuko ni nimero itandukanye kuri buri telefone. Ni ingenzi rero ugomba kuba uyizi kugira ngo igihe watakaje telefone ushobora kuyifashisha mu guhiga telefone yawe. Iriya kode yindi turi kubereka ni kode nayo igufasha waba ukoresha Android cyangwa se ukoresha iPhone. Ni kode ibasha kugufasha kugira ngo umenye sinyare ya wireless, ubone sinyare ya wireless. Hari abantu bajya babura sinyare muri telefone zabo, ariko iyo ukoresha iriya kode ubasha guhita ubona sinyare, ukamenya temperature cyangwa ubushyuhe, ingano y'ubushyuhe ya telefone yawe. Hari igihe telefone zishyuha bikaba byagira ikibazo, cyangwa ukamenya naho batiri igeze. Indi kode dukurikijeho ikora kuri iPhone gusa niyo guhagarika guhamagara. Hari igihe utaba wifuza ko telefone yawe igira bihamagara nk'igihe cyane cyane uyisigiye abana, ariko ibi ngibi nyine bikora kuri iPhone gusa. Ni ukuvuga ngo ufata ushyiramo akanyenyeri gatatu gatatu akanyenyeri urwego, ubundi ukemeza. Icyo gihe ntabwo telefone yawe ibasha kugira uwo ihamagara. Ariko kandi hari igihe wifuza kubihagarika ibi ngibi, igihe nyine uvuye mu byo wari urimo, ushyiramo urwego gatatu gatatu akanyenyeri pini urwego, ubundi bikaba bivuyemo. Indi kode dukurikijeho ni igihe ushaka guformata cyangwa guhanagura ibiri kuri telefone yawe byose, ubundi ugatangira bundi bushya. Akanyenyeri 27 67 3 5 urwego ni kode igufasha guhanagura. Ariko wibuke neza ko iyo uhanaguye ibiri kuri telefone yawe cyangwa icyo twita guformata utongera kubibona, bityo ugomba kuba wabibitse ahandi. Utabibitse rero uba ubibuze burundu. Hari indi kode rero ku bakoresha iPhone, kode igufasha kugira ngo ubashe kumvikana n'abo muvugana. Kode y'akanyenyeri 3 3 7 urwego iguhereza icyo bita EFR code, igufasha kongera cyangwa kunoza ihererekanyamakuru hagati yawe n'abo muvugana. Ariko kandi iyi kode nyine uyo wayishyizemo igabanya na batiri, igabanya umuriro muri telefone yawe. Ushaka kuyihagarika rero ukanda kode 3 3 7 urwego kugira ngo ubashe kubihagarika. Indi kode dukurikijeho ni iyo gufata rekodi y'ibyo wavuganye n'abandi mu masaha make ashize. Ni kode na akanyenyeri urwego 8 3 5 1 urwego akanyenyeri bigufasha kumva ibyo wavuganye n'abandi mu masaha agera kuri 28 ashize. Hari uba yifuza kubimenya, akifuza kumenya ibyo yagiye avugana n'abantu bagiye batandukanye. Indi kode dukurikijeho niyo kuzimya telefone mu buryo bwihuse, cyane ku bakoresha Android. Murabizi neza iyo dukanzira buto yo kuzimya telefone batwereka opsiyo zigiye zitandukanye, ariko iyo ukoresheje kode izo opsiyo ntazo uba ucyongeye kubona. Akanyenyeri urwego akanyenyeri urwego 7 5 4 urwego akanyenyeri urwego akanyenyeri ntabwo wongera kubona izi opsiyo nk'izo ubona iyo ukanze kuri buto yo kuzimya. Iriya kode rero yo ihita izimya telefone yawe mu buryo bwihuse. Ni kode rero ushobora gukenera. Indi kode ni igihe ushaka ko uguhamagaye cyangwa icyo twita call waiting, uguhamagaye agasanga uri kuvugana n'abandi aguma kwihangana akaguma ku murongo. Ibi ngibi ni ibintu dukunda guhura nabyo cyane, ariko iyo ukoresha 43 urwego kuri iPhone, ibi ngibi bigufasha ko uguhamagaye agasanga uri kuvugana n'abandi abasha gutegereza, cyane ko ushobora no kongeraho n'undi muntu kuri iyo telefone nk'icyo tukunze kwita call conference kugira ngo ubashe kumva abantu bagiye batandukanye. Kode dushaka gusorezaho niyo guhisha nimero yawe igihe uhamagara.
Ese wari uzi ko igihe cyose uhamagara abantu ushobora guhisha nimero yawe, ntihagire umenya nimero yawe ya telefone y'umuhamagaye? Urwego 31 urwego ni ko ubigenza maze ugahisha nimero yawe. Ni iyihe kode ukunze cyane? Tubwire muri comment, kanda like mudushyigikire, kanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel. Iyi ni channel dunyuzaho amasomo agiye atandukanye afasha abantu kugira ngo twunguke ubumenyi nyine bujyanye naho ikoranabuhanga rigeze. Twandikire kuri iyo nimero ya WhatsApp tugushyire muri groupe, aho uzajya ubasha kubona amavideo nk'aya ngaya y'ingenzi. Murakoze cyane.